Direct speech, indirect speech ni uburyo wavuga amagambo undi muntu yavuze. Indirect speech, reported speech ni ukuntu wavuga ayo magambo. Reka rero turebere hamwe ibintu kandi byagufasha mu cyongereza. Indirect speech is used to report what someone said without quoting their exact words. Ni uburyo bwo kuvuga ibyo umuntu yavuze utabivuze uko yabivuze, utakoresheje amagambo ye nyayo, ahubwo ugakoresha amagambo yawe nyirizina usubiramo ibyo yavuze. Ibi bizadufasha mu cyongereza cya buri munsi. Direct versus indirect. Direct speech ni uko umuntu yavuze neza ayo magambo, hari ukuntu yavuze. Urugero, he said I am happy, yavuze ati nishimye. Ni aya magambo ngo I am happy niko yayavuze, ni nako nyasubiyemo. Ariko muri indirect twe tugiye kuyaripotinga, tugiye kuyavuga uburyo bayavuga, tuzavuga ngo tuyakoresheje amagambo yacu cyangwa interuro zacu, tuzavuga he said that he was happy, yavuze ko yari yishimye. Urumva twebwe noneho turipotinze dukoresheje amagambo yacu nyirizina. Ibi bigufasha kuvuga icyongereza buri munsi ufite confidence, ubizi neza ko nta makosa ufite. Kora subscribe rero na like na comment, utubwire isomo wumva twagusobanurira. Hari structure rero nyamukuru: subject plus reporting verb plus that plus clause. He said that, yaravuze ati, she told me that, yarambwiye ngo ati ni amagambo ugomba kumenya agomba gukoreshwa mu cyongereza mu rurimi muri rusange. Hari rero ihinduka ry'ibihe, tenses change. Ibi ni ingenzi cyane kuri wowe. Direct and indirect. Muri direct tuvuga am or is, naho muri indirect agahita iba was, ni igihe cyashize. Are itinduka were, it igahinduka at, will igahinduka would, have igahinduka had. Ni nkaho ari igihe cyashize kuko tuba dusubiramo ibyo undi muntu yavuze, twebwe tukabivuga uwo muntu yarangije kubivuga cyangwa byaranarangiye. Tugiye gusubiramo ibyo umuntu yavuze cyangwa kuripotinga rero bita bisaba icyo bita, iwe yabivuze muri present, twebwe tugiye kubivuga muri past kuko byararangiye. Present to past. Direct, she said I am tired. Indirect speech tuzavuga he said that she was tired, yavuze ko yarananiwe. Aho yavuze ngo ndananiwe, ariko muri indirect speech tuzabivuga twe dutanga report ko yavuze ko yarananiwe. Kirya gihe yatashye yavuze ko yarananiwe. He said I eat rice. He said that he ate rice. Yavuze ati nariye umuceri. Twebwe nitujya kubivuga tuzavuga ngo yaravuze ati yariye umuceri. Present continuous to past continuous. Direct we will say she said I am reading, yaravuze ndi gusoma. Indirect speech twe tugiye kubisubiramo gukoresha amagambo yacu tuzavuga she said that she was reading, yavuze ko yasomaga. Ibi rero bizagufasha kandi ni byiza, imenyereze kuvuga icyongereza aho uri hose, utekereze mu cyongereza kandi ni ibintu byiza cyane. They said we are playing, baravuze turi gukina. They said that they were playing, baravuze bati bari gukina. Uri kumva ni ibintu twe dusubiramo, ati ngo niko kamaro ka direct and indirect speech. Present perfect and past perfect. Direct, she said I have finished, yaravuze ati narangije. Indirect twe tuzavuga ngo tujye gusubiramo ibyo yavuze, tuzavuga ngo she said that she had finished, yavuze ko yari yarangije. Yavuze ko yagize gute, yari yarangije kirya gihe we wazaga we yari yarangije. Urundi rugero, he said I have eaten. Indirect speech you will say he said that he had eaten, yaravuze ati njyewe rwose narangije kurya cyangwa nari narangije kurya. Past simple, past perfect. Direct speech we say she said I went to school. She said I went to school.
mujye munasubiramo uko bivuze kugira ngo mubashe kubyumva ndetse no kuba muri proud yo kubivuga. In direct speech we will say she said that she had gone to school. She said that she had gone to school. Another example is he said I saw him. Yaravuze ngo namubonye. Twe tuzaripotinga tuvuga ngo he said that he had seen him. Yaravuze ngo yamubonye. Iyo ni ngo ni ati ngo will igihe kizaza ihinduka word, yo izahinduka word. Direct we say she said I will come. Yaravuze ngo nzaza. Yaravuze ati nzaza. In direct speech tuzavuga she said that she would come. Yavuze ko azaza. Yavuze ko, yavuze ngo, yaravuze ati, ibintu byose biba muri indirect and direct speech. He said I will help you. Yaravuze nzagufasha. Ubwo nijye yafashaga. He said that he would help me. Yaravuze ngo azamfasha. Iwe yaravuze ngo nzagufasha. Noneho ngiyewe ngiye kubisubiramo ndavuga azamfasha. Guhindura pronoun isimburazina. Mu isimburazina rero habaho muri direct tugira I aho ihinduka he or she bitewe n'igitsina cyari cyo. Muri indirect we igahinduka they kuko ni twebwe. Noneho bagavuga ngo bo. My ishobora kuba ihinduka his or her, bye cyangwa bye w'umukobwa cyangwa bye w'umuhungu. Example, direct she said I love my mother. Yaravuze muri direct yaravuze ngo nkunda mama wanjye. Indirect twe tuzajya kubivuga tuvuge ngo she said that she loved her mother. Yaravuze ngo nkunda mama we, akunda mama we. She said akunda mama we. Hari rero uguhindura direct amagambo ahinduka mu gihe. Direct now ihinduka then, today igahinduka that day, tomorrow igahinduka the next day, yesterday igahinduka the previous day. Iyi ni forma tugomba kumenya ko yesterday ihinduka the previous day. Urugero rwiza. Example, direct he said I will come tomorrow. Will bibuka ko ihinduka word. Tomorrow igahinduka the next day. Indirect tuzavuga he said that he would come the next day. Will yahindutse word ndetse tomorrow hinduka next day. Urundi rugero direct tuzavuga direct she said I am busy now. Now twabonye ko hinduka then. She said that she was busy then. Ino was yaje iri past kubera ko ari igihe cyashize. Then iyo yari now ihinduka then uko ni muri indirect niko tubibona. Ari rero indirect question zari uburyo bwo kubaza. Hari ibibazo ubaza ubundi tugira types zo kubaza aho tubaza ibibazo biri gusubize yego na oya ndetse n'ibindi bibazo bikenera information zo kubisobanura. Kuri yego na oya rero dukoresha if ndetse na whether kuri muri indirect speech. Urugero, he said do you like tea. Yarambajije cyangwa yarabajije ukunda icyayi. Muri indirect tuzavuga ngo he asked if I like tea. Yarabajije niba nkunda icyayi. If na whether niyo tutadukoreye. Yarambajije niba nkunda icyayi. Yarambajije niba nkunda icyayi. Noneho hari amagambo twabonye ko types za question zo kubaza ziba ari ebyiri, ari zira za yes na oya ndetse n'izo kubaza information. Ariyo yingi tugeze question what, amagambo abaza. Hari amagambo abaza information. Direct she said where do you live. Ubahe cyangwa utuye. Muri indirect tuzavuga she asked where I lived. Yambajije aho ntuye. I lived biri mu gihe cyashize ndetse na where twabonye ko ibaza aho hantu nyine mba. Uru rero ni ingero namwe mugomba kwiga, mugomba gukora. Muri comment, jya muri comment wandike ngo ikibazo cya mbere, wandike number 1 tushyiraho igisubizo. Hindura muri indirect speech.
nimba iri somo waryumvise amagambo aroroshye. She said I am happy, uraza gusubiza video inyuma urebe neza. He said I will go, bishyire muri indirect. They said we are playing, twanayibonye. She said I have finished my work, nayo twari twayibonye. And icya gatanu, he said where do you live, ni nayo twari dusonera mu kanya. Jya muri comment ujye wandika nimero, wandike n'igisubizo, biroroshye ngenda ndaza kubakosora, kandi wandike n'ikindi kintu wumva twazashyiraho ubutaha. English Confidence TV, subscribe please, subscribe.